같은 거. 아니, 가도 와, 거부가. 입주사 안 삽니다. 어? Ibibazo.
Vava. Vanessa. Vanessa. And I'm okay. This is the church was. Nijerahino kufuka. Nijerahino kugiri. Guna tugani. Esa kumbona muri imesu fiti chivazu. Muchidikia, muchivu. Chivazu fiti. Una wana nunga na kukukia na kuona na una. Nakureba na wana chivazu. Nijerahino chivazu fiti. Kumazilizu tarifitamu. Nijerahino chivazu fiti. Mujito ane chai chai hari ane wamweye sasta kuwariye nisho kuwariye kani wale mazimiz kista wakwisho kuko kwa ni yangu bisha kisu kuri lotao ni chivas tore kani kwa ni kwa papa Vanessa. Vanessa. Ngira. Ni kiye kibazo ufite? Ende. Ese nicyo kibazo ufite umaranye iminsi ukabutarambiye. Kumura, kumura. Dai cara tu gali, oia humor. Humor. Amor. Uma semestre, sim. Como se ele não me curso? E há um gali, humor. Humor é um filho de rabia, eu vou ser jo. Deca por ir a dia, porque te faz o curso, você me abra a começar. Ser jo. Kubwa ya kwanze, bila kubuka kwa taru imana ya kujene ye, ya angani. Mama, nana nisi na wapini. Ndabiju mfai, biwa kweze biju ose. Ani kukandi wibuke kwa na jagabi kuzi. Sinako gini. Na kujirina ama, na kugira nikuwa umungu ya kukunda. Ibifuze kukora bila biju ose. Kuba umungu ya kukunda, hivivuze kwa ambarusi. Sibjo, hariko kukuruwa wala haji. Hachini, chiba zufite. Oya ukura mungu. Tuuza, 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 tuuza tufugani. Ora, mchefu. Ora, nyasi na kuzi. Bibaho, bibaho. Ariko tuza nabwiye ni wawe kandi uzabona undi. Sergio. Nta kindi kibazo ari kumura nubwo yaba yarayiguteye umwana wanjye ntabwo bikuraho kuri umwana wanjye ariko kandi bikubera urugero nawe ugira inama bagenzi bawe kubabwira ibyakubayeho sibyo ibyo baba babashuka ngo kwambara ubusa ngo gukora biriya byose wakoraga bituma umuhungu agukunda nuko rero kandi bivuge ko nakubwiye ngo umuhana avayo ibi sinabikubwiye ngaho komera Yeah, I said, you're going to have a problem.
아지야. 그래, 아지 뭐라고 해요? 나보고 뭐야? 아니월 어떻게 간이 괜찮은 게 관우야 하라고 내려왔지 이게 대륙과 건물 안 되니까 아 사이 나 함께 피가 벤츠 알라 아 너무 못하네요 엄마 목체가 난 해보라고 듣고 와서 공부가 내서 벤츠 아바하는 목파 나이 너무 진지하게 뭔가 벤츠 나오지 이제 데비스 코라 뭐라고 나버리면 누가 가는 사람을 아니라 그렇고 아닌 수상 없이 이런 것들 나오지 우체 우리 공기랑 우리 코가 간지 프랜스한테 권해 하나 배라지 못하니고 아니 와 이제 프랜스 너무 준비지 이거 어떻게 가는 거야 나 우리 코좀 가겠어 그런 거 봐봐 이봤지 프랜스 한게 코하나 리유에 암기라 유코한가에 하나 배라 없애 이외 이외 중에 너 우리 코가 나가지 코좀 아우 구쇼라 구쇼가 뭐 가나 보네 프랜스 한 나가리 왜 나가리 왜 러시아까지 오고 해가 아마 못 가리 Ubu prensa chutse umukobwa nkuriya ngo ahangaha niwe arabona asa naho aya aya rwose ntabwo bishoboka ahubwo na mwavuga ubusobanuro buhagije nagera hano Babarida sinzongere kumva napfungura n'umuhango uramfuka basigaruka mu rugo n'undi munsi ni wawe ese ndusate gukora amasuku ni ikibazo izina zange irabizi yitwa Vanessa Shusha uri sibe mu mutwe wawe wafata gome wafata amazi ugafunagura mu rugo rwanjye se ni duteranyije kongera umva n'undi munsi uyu ukinisha abantu bari ku rwego rwawe undebe nawe wirebe ntabwo winkoraho shu umva yeswe winkoraho ukabase mu rugo tuganire mu rugo rwanjye mu rugo rwanjye ariko nimwifuza mugira nazo urugo rwanjye mu rugo rwanjye nonese mu rugo rwanjye ninde ukubwiye amagambo ko mbona warakaye sheri Shu, Shady? Murakoze kuba mpaye aka kanya kugira ngo tugire icyo tuganira. Ngo fiancée ivuga iki? Fiancée mu by'ukuri erega ni igihe cyo kumenyana. Hari abibwira ngo ni mariage, ntabwo ari byo. Fiancée si mariage, fiancée si ukubana. Fiancée ni ukwiga imico y'umwe n'undi ni ugushyira ibintu mu buryo ariko bishobora gupfa cyangwa se bigakomeza irinde rero icyatuma umutima ugucira urubanza y'ibintu uba warakoze kandi washoboraga kwirinda ahubwo ukazabikora wageze mu rugo rwe ndumva aricyo nababwira nabwira abanyumva ntabwo byoroshye haba hari nicyo gituma n'ababyeyi turwana cyane tukaba hafi y'abakobwa ndabyibuka twese twagiye dushingira hakabaho umukobwa ubwira uti muherekeze mugeze hari ugaruke atari ko mama kuki utanyize ariko ubu ubizi bakobwa turasaba ko mwajya mudutega amatwi mukumva inama ababyeyi babagira ubu uzi ko hari umukobwa babenze ku wa kane azashyingirwa ku wa gatandatu umuhungu icyo yakoze yakuyeho telefoni kandi arangije yamwohereje mesaje ngo ubukwe burahagaze ni ibintu niboneye
ntabwo ari byo mpimbi yawe. Iyo yamwanze batarigeze baryamana nta kibazo gihari. Ugomba kumenya ngo Imana yakuremye yateguye n'uwo muzabana. Njya nkunda kubwira abasore nkabibwira n'abakobwa bacu, ntimukababazwe n'uko ibintu bitakomeje. Cyokora reba kutageze mu ruhare. Hari umukobwa uhakana ku munota wa nyuma ngo nuko abonye undi umeze neza. Ibyo ngibyo nicyo bita guhemuka no gutendeka no kugira ngo. Ariko umuntu mwarakundanye habonetse impamvu urayimusobanuriye, ni impamvu imwe, ebyiri, eshatu. Kubw'ibyo mugenzi wanjye Sheri twari twarakundanye, ariko ibi bintu ntibizatuma twubaka urugo. None kubw'ibyo njyewe mpagarakiye aha. Ariko kuvuga ngo umuntu aragusezeye ntabwo akwiriye kugutera agahinda.